Amahoro y'Imana kuri mwe mwese mudukurikirana ku Masho TV YouTube channel nge nkabanditse la Mindflow bagezaho y'inkuru. Mbibutsa gukora subscribe ni inkunga ikomeye cyane unakanda LinkedIn amakuru yabonere kugi. Namwe mufite ibibazo cyangwa ibitekerezo mushobora kuba mwatwandikira munyuze kuri email yacu ariyo amashyo@gmail.com. Ikaze ku Masho TV. Urugendo keje ahitwa igikondo CGM tujya gusura umurasta Mike w'umunyabugeni. Urashoboye intero nimwe Nagusanga singu sigani Komera Rwanda Oh, ishari shiri ibyiza Ishari ni ishamira turabitsinze Ishaka ni isha Biture mu mitima Ya bene kanyarwanda Atwakira neza hanemera kuduha umwanya turaganira Jewe nkaba nitwa Katihabwa Mike nkaba navukiye mu Burundi nkaba ndi mu artist umunyabugeni nkaba ndi kubikorera mu Rwanda aya kuko nabimenye nkiri muto cyane kandi kazi nigeze nkora uretse gushushanya kuko ni ikintu nakoze nkunze ko ahanini ni ikintu numva kivuye ku mutima wanjye byaranjemo numva ari cyo kintu nawukora mu buzima bwanjye urumuri rw'amahanga inzira ni amahoro nidushyira hamwe siri inyuma gato navuga ko ari ibintu byo mu muryango kubera nyokuru abyara mama yarashushanya ariko yashushanya akoresheje urudodo akabikora ku bitambaro akaba yashyiraho akadeseni agashushanya cyiza cyane niho navuga byaba byaravuye ko nanjye nakoze ari ibyo ndaba biranyinsipira mba nanjye nokora ibindi kugeza aho ubu ngeze turashoboye intero ni imwe ikintu kintera imbaraga kinatuma ndabikora cyane ndabikunze bikaba ari ibintu bivuye ku mutima iyo nkoze ikintu abakibona bampa ibyiyumviro byinshi hari abibona bakabikunda abenshi bakabishima cyane ku buryo ubona bigura akumva ko aguze ikintu cyanjye ari byiza cyane akiguze akishimiye aguze ahanini mesaje ubutumwa burimo icyo kintu kinyohera cyane kuko niyo nzira yanjye niyo ntwaro nkoresha mu gutanga ubutumwa turashoboye intero ni imwe ya Bob Marley ishusho yiwe yagumyeho kubera ubutumwa bwiwe yasize muri ino si kuko imiziki ye ugerageje kuyumviriza ni imiziki irimo ubutumwa bukomeye nandi rero byanyesipiye ndavuga ati reka ngumane ifoto yiwe muri foto yiwe zenda yisigurire n'abandi n'abatari ubwo butumwa bashobore kubwumviraho iyindi ya kabiri ni iriya y'umutamburineri umuvuzi w'ingoma akaba ari umuco w'i Burundi n'umuco w'iwacu iyo mesaje yatanga ishatse kwerekana ku isi yose
babone umuco wacu biciye mu bishushanyo. Bambwiye ibisobanuro byiza, bambwiye ko harimo ibintu byinshi byinyegejemo birangihera cyane. Kuko ifitemo mesaje nininya, ahanini nayikoze niyumvira igitsina gore. Kuko barababara cyane iyo bagiye kubyara. Nkaba naragerageje kwerekana umugore afite ububabare kuko yari agiye kubyara umwana yari hafi kuvuka. Ni ububabare nerekanye umugore agira. Kubona amasoko gikuru cya mbere gukora amaboko ugakora iyo ukoze ikintu cyawe wakoze kiba gifite agaciro. Icyo nyine ubwacyo ari ari cyiza kiba gifite agaciro. Umukiriya baragikunda akumva yogitwara, akumva yogitwara. Amasoko hano mu Rwanda muri industry ya art bisa nkaho biriko biraba byiza cyane, nawe bitaratera intambwe cyane ariko biriko biraba byiza cyane, kuko hari amamurikagurishwa aba ukaba ushobora kwerekana impano yawe. Hari amakompetisiyo menshi aba, hari amafestivali bigiye byiyongeraho, amasoko yuboneka yaba meza cyane hano, tukagurisha bikaba bikugwa bifite agaciro, natwe ubwacu bitugiriye akamaro cyane. Ku byerekeranye n'amasoko, isoko sinabi abenshi baragura kenshi, ahanini icyiza ni uko iyo ufite igihangano cyiza kiba gifite agaciro. Hari abenshi babigura biciye kuri interineti, ukaba washyira ikintu cyawe kuri interineti kikagurwa. Hari n'abagura baje aho nkorera ukaba yabona ibyo nkora, ukaba yogura n'umamurikagurishwa, niho umuntu ashobora kuba yabonera amasoko, ukaba yerekana n'impano ye. Ibihangano byawe rero buri bintu bivuye mu mutwe, akenshi n'ibyo mbona nkaba nshobora gusubiramo ikintu mbona, nimba ari nk'ifoto nshobora kuyisubiramo, nimba nanjye ngize ikintu runaka nshatse gutanga ubutumwa ntibashobora gukora ikintu, aho nasohora ubwo butumwa bushya ku bantu. Itandukaniro rimwe ry'ubugeni ni uko ukora ibintu bikuvuye mu mutwe, ibintu wumva wukura ku mutima ugatanga ubutumwa ukabushyikiriza abantu benshi cyane. Bitandukanye n'akandi kazi nk'uwicara mu biro abyuka atonda mu biro, niyo n'akazi akora ariko biratandukana cyane n'ubugeni, kuko ubugeni ahanini mu bihangano umuntu aba akora akenshi agenda agerageza gushyiramo icyo navuga umuco, akavuga amateka y'ahantu, agashobora kuba yakora igihangano cyerekana amateka y'ahantu runaka, bikaba nka isitori isigara mu mwaka. Kenshi ikibazo umuntu akunze guhura mu kazi ni icyo kutabona amasoko yagutse, ukaba washobora
gushira hanze ibikorwa byawe kaminywa na benshi kuko muri abo benshi nibo baheza bakagura nibo baheza bagatahukirwa ibyo ukora cyane ahanini intambamye ni iyo yo kutabona amasoko ahagije ageze ku abakiri bato icyo nababwira ni uko bakura amaboko mu mutwe bagakora bakerekana icyo bashoboye bakabyura iyo mpano bafise muri bo kuko ni byiza cyane iyo ukora ikintu kuko ugikunze iyo ukora ikintu ugikwiye ku mutima byiza cyane nababwira ko bawukora bagashyiramo ingufu cyane cyane mu byo bakora bakerekana impano yabo kuko nabo ejo bizabafasha bibabera ubuzima bwa misi yose yo gusaha Mike natubwiye ko inzozi ze zigomba kwaguka zikarenga imipaka anaduhereza contact ze ku waba mukeneye cyangwa yifuza ibindi bisobanuro tuzayahora ndani tubishyira mu bushake turashoboye 07 7 8 74 78 Yali Tela Minds Pro wabagejeje inkuru tukaba tubashimira mwese mwakomeje kubana natwe ku Mashyo TV YouTube channel na Uta Jobless ikaze ku Mashyo TV.